nge Kalisa twamenyanye muri 95 ni igihe murabizi twari kimwe bikomeye kubera amateka ko tumaze kunyuramo Kalisa duhura ari mwarimu iyo mpamvu ndavuga muri make Kalisa nka mwarimu wanje Kalisa nk'umuyobozi wanje kuko nyuma yaho nabaye umwarimu Kalisa noneho nk'inshuti n'umubyeyi kuko yarandutaga twaganiriye byinshi ndetse yatugiye inama kenshi nageze muri kaminuza 95 nk'uko wabivuze hari byinshi yakoraga iki gihe hari duwaye wa faculty ya agronomy ariko twigisha turi mu wa mbere twiba muri science atwigisha isomo ryitwa biologie vegetale Kalisa niho namumenyeye nk'uko babivuze ari umugabo yari umuhanga cyane birenze akaba umuntu ukunda akazi akora n'ibintu byinshi icyarimwe kuko icyo gihe yigishaga ubutare akakora muri minecofin hari ibintu bandikaga izo za IDPRS n'ibindi yarabitubwiraga yazakwigisha akatubwira uko ntabwo nari nzi ko ari kumenya murabizi nuko yatubwira ukuntu ushobora gukora ukaba mwarimu ugakora n'ibintu guteza imbere atubwira ukuntu Kinshasa yahingaga dodo n'ibyo ari byo atubwira ukuntu amafaranga ya dodo ashobora kuruta amafaranga ya zahabu ndabyibuka iryo somo yari duhaga buri gihe atubwira ati ushobora guhinga dodo ukazihinga neza amafaranga winjije akaruta ayo umuntu umara ukwezi acukura zahabu atarabona na garama imwe yabitwigishaga atwisha gukunda umurimo ku buryo icyo gihe ne nagiye kwiga ngiye kwiga biologie ariko ni kimwe mu bintu bya inspiringe bituma mu wa kabiri njya muri agronomy kubera ko twiba mu wa mbere twese turi amafakulte nkane mu wa mbere twajya mu wa kabiri washobora guhinduka ajya aho ushatse nagiye kugira amahirwe tugiye mu wa kabiri dusigara turi babiri umwe mu kiruhuko ajya mu hanze nsigara ndi umwe bampitishijemo aho njya kwiga mpitamo kujya muri agronomy kubera ko nabonaga Kalisa yaratubwiye ibintu byinshi akora tubona ari umuntu w'intangarugero wafatiraho wakwigiraho byinshi ubwo twarahabaye atwigishije andi masomo akomeye ariko tukayakunda ntaho ndavuga byose kuko ni byinshi duke nibukiraho ndibuka yishe agasomo rya systematique botanique ni ukumenya ibyatsi byose ukabizi mu Grenoble ugomba kumenya ibyatsi byose niyo waba utarabibona yarabitwigishaga bigoye cyane byari isomo bikomeye byatoraniraga twese yishaga muri agronomy akigisha muri farumasi ashyiraho ibyo kubitwigisha yarazaga mwicaye twakunda kwicara hanze mu mucaca akaza ahubwira ngo igizaho ibirenge byawe ugagira gutyo ugaterura agapfura ibyatsi hasi ati ni ibiki bikakunanira ati ariko kuki mugenda nk'amatungo niko atubwiraga ati mwewe ati mukwiriye gutandukana n'amatungo ni gute umuntu witegura kuba umugoronome akandagira ibyatsi ntamenye ibyo akandagiye ni ibiki bigatuma buri gihe aho ukandagiye buri gihe usiboko ariko iki nkandagiye ni iki ukakireba sistematike yari ikomeye nyuma tuza kumenya ibyatsi byose ukabubizi nk'uko umenya ibintu byose turabimenya pe kandi ari ibintu byose bigize n'ibyo tuntu twishegera natubwira ndibuka nyuma ubwo twarakomeje nyuma tuza hari guhurira noneho mu kazi turangije ubutare bafataga abantu bafite amanota abemerera mu gasaba ntangira ngewe muri kaminuza hari undi muyobozi natangira ngewe rubirizi ahangaha icyo gihe izaye busoko nk'uko ishyaka yabivuze hari ibibazo byinshi bitabarika cyane cyane by'amacakubiri mu banyeshuri mu barimu n'ahandi ndetse ishuri ryaranze gusubira ibusogo ndibuka ko buri gihe habaga inama abanyeshuri badafite aho baba rubirizi abarimu badafite aho baba hakaba inama yo kutubwira ngo dusubireyo tukohereza misiyo yo kujya kuhareba ikaza ivuga ngo ntabwo igihe cyari cyagera cyo kwimuka buri gihe niko twabigiraga Kalisa wakimugira rekiteri inama ya mbere yadukoresheje ndabyibuka hari nyuma ya saa sita araza aratubwira ati rero hari ku wa kane niba nibuka neza atubwira ati ku wa mbere twese tuzahurira ibusogo niko yatubwiye ati ubwo uwumva ashaka gukomeza akazi ku wa mbere
akazi kari busogo ntabwo kari hano. Ejo mu gitondo uwumva ari tayari haraza imodoka hano, ushaka kugenda arashyiramo ibintu bye agende, udashaka aguma ahangaha ugazaza kwigiriza nkawe wenyine. Niko byagenze ubwo bwarake kwa mbere ho twaragiye. Twe twari tukiri n'abasore, twari turabana, nta n'ibindi twagiraga twewe, twari ugudufata imodoka ukagenda gusa ukagenda mugahurirayo. Ikibazo cya busogo na rubirizi kirangira uwo munsi. Tugezeyo ariko hari byinshi shyaka agiye avuga, ibyo yavugaga yaratubwiraga nyuma atubwira ati rero ntabwo ukwiriye kuba mwarimu gusa ngo ujye uza wigishe utahe ujye mu kabare unywe byeri nurangiza utahe ujye kuryama. Ati ibyo ntabwo ari ubuzima, ntaho byazabageza. Aratubwira ati umwarimu muzima urigisha ari ugafasha n'abantu batuye aha ngaha. Icyo gihe ibyo yavugaga uri busogo hari imisozi ihabangamiye iri imbere yaho, buri gihe yabyo akavuga ati ariko murebe iriya misozi iri hariya. Ati buriya murabona iriya misozi abantu mugisha agoronoma aha ngaha nta bibazo bibareba biri hariya. Aho tukavuga ariko se twewe ko niba dutumye bijya twe tuba mu kigo twewe ntaba dutumye kureba imisozi ya busogo, oya twe kazi kacu ni ukwigisha tugataha. Ariko nyuma uko yagiye abitubwira nyuma yaho ndibuka nari mu bantu nakundaga kumuba hafi, twakundaga kuganira utuntu twinshi, kabura kuvugana nawe muri jenerali iyo ngiyo, harimo abandi ari abahinde gusa barimo, nyuma haje kuzamo abandi bantu banyarwanda twaganira. Nibwo yambwiye ari kumbwira ati rero niba turi hano, yakundaga kuvuga ati turi abanyamuryango, niko yambwiye turi hano turi abanyamuryango, ntabwo akazi kacu ari ukuza ngo twicare twigishe dutahe, tugiye gukora ku buryo hari ahantu tuzatubyuka tukabona hasa nk'icyatsi hateye ibiti n'ibiki byose arwanyije isuri n'ibindi byose, numva bidashoboka turatangira. Arambwira ati yoho twara abanyeshuri, ujye ufata abanyeshuri bawe bose ubatware, tangira kubijyamo gutyo. Niho twatangiye kubikora. N'uyu munsi iyo uri muri Izaye hakurya ubona hari imisozi bakunda guhinga ingano iriho ibiti bya rinusi byinshi cyane byinshi, biriya biti ni Mbanda biteye n'ibyo byo kuvuga gukora n'abaturage n'ibiki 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 byose. Hari n'agasozi nibuka uva Gataraga, hari agasozi gahanamye bakitaga Buhene, hahoraga ha itaka rimanuka rikaza mu muhanda imodoka zikafunga ntizigende zikamara nk'iminsi ibiri itatu. Naho twarangije aho arambwira ati rero tugiye kurwana na Buhene tujyaho, nayo turayirangiza n'abaturage babyishimiye imiganda ibiki tukabijyaho bigakunda abanyeshuri, buri gihe tukariterina kubajyanayo bakajya gupimira abaturage aho batera imirwanyasuri baramenyana, nuko bajya bamenyana bose bamumenya bibazi ko wa mugani bari bazi ko Mbanda ari titre y'umuyobozi wa Izaye. Niko ari babizi bose, niko ari babizi bati Mbanda wa Izaye, Mbanda y'ugutare ninde Mbanda, abaturage bahari niko ari babizi bari bazi ko Mbanda wa Izaye ni rector wa Izaye. Niko byari bimeze, baramenyana ibyo byose yavugaga uwo musaza Durira shyaka yavugaga. Nyuma yaho nabaye meya wa Musanze, dushaka kuvugura umujyi wa Musanze. Uwo musaza Durira niwe muntu wa mbere afande inyama zari hano agomba kuba muzi, niwe ari mu bantu nka babiri cyangwa batatu ba mbere bubatse amazu ya etaje muri aya mazu manini mubona mu mujyi wa Musanze. Uyu munsi ahagaze ari mu ba mbere bazanye dosiye yo kuvugurura yo kugura inzu yo kubaka, kubera yaje arambaza ngo atariko arambaza ngo etaje ngigura amafaranga angahe, niko yambwiye. Yarambwiye ngo araje ati meya mbwira etaje igura amafaranga angahe, bavuga nti ziriya zuza hariya ufite nka miliyoni nk'ijana kiriya mirongo itanu wazi asize uko amafaranga afite. Aragenda umunyanta banki yagiyemo kuko yaza hari ko bazana amafaranga bakagura etaje bakagira, nuko niwe wa mbere wayubatse abikuye muri ibyo twavugaga nk'uko ntuza ishyaka yagiye abisobanura. Ndibuka nanone ikindi mwibukiraho gikomeye, hari amazi yasenyeraga Izaye, hari ibintu bita imyuzi abantu babaye haragura urabizi, n'ubu hari imishinga ikomeye cyane ya Rwanda water board yo kuyikumira. Hari umuzi wamanukaga witwaga Mudakama, ndabyibuka neza, Izaye amazi akaza akaturengera twese tugahunga. Arambwira ati rero ibintu mwigisha mudakora ibi bintu ntabwo ari byo, aya mazi ntimushobora kuyihagarika. Aga ntabwo uzi kubiyagira ati ngwino tugende tujya ruguru iyo ngiye mu giturage mu cyaro yakora aya mazi aturuka ziradute, twumvikana ko tugiye kurwana n'ayo mazi kugeza yakamiye ducukura ibyobo n'abaturage batugira dute ibintu byinshi amazi. Na n'uyu munsi ndumva uwo muzi nta bukiza wararangiye, byarangiye kuva icyo gihe kubera Mbanda ni ibintu byinshi yagiye akora hariya byinshi. Uretse n'ibyo noneho na mobilisation muri rusange abaturage bahariya
ku buryo ibyo bibazo by'ishyaka yavugaga twasanze by'imibanire hagati y'abaturage bahatuye ubwabo hagati yabo hagati y'abanyeshuri abanyeshuri batwigaga dorutwari mwasohoka mwagera hirya bagatwika indi Mbanda yaraje ibintu byose yagiye kuhava amahoro ahinda nta muntu ufite ubwoba bwo kuza muri Izaye abantu bazi ko tuzahamara nk'umwaka umwe bakatwirukana tugasubira Kigali na n'uyu munsi Izaye murabona ko yaranakuze ibi kigo kiriri cyane yarabivuze byinshi ubwo ni Mbanda nk'umukoresha noneho Mbanda nanjye nka Claude nkuko nashaka bivuze Mbanda yamfashije gukura niwe gukura haba mu myumvire haba mu bumenyi haba mu myitwarire no kumubona nk'urugero wakwigana cyangwa se wakwigiraho ibintu byose ukora Mbanda tugitangira gukorana nkuko nabivuze twakunda kuganira kenshi yambwira ibintu byose nagira ikibazo nkamubaza akambwira iragutya byananira nkabwo agiye bishoboka toya ati ntari gutyo bigenda ati nubunebwe butuma ibyo bitagenda gende yavugaga by'ubukene uri hariya twara barimu ndabyibuka duhembwa amafaranga dutagira kwira mata amafaranga ari make atubwira ariko se abantu mwize mwewe muri ramata amafaranga ari make ya ntabwo mufite se turabufite none se mu babakene gute kumvikana ko niwe wazanye igitekerezo cyo kuvuga ngo dushyireho biro de consultance muri Izaye dutangira ndetse no gukora amakontra na Minagri ikatwishyura akishyura barimu ku buryo ndibuka twahembaga 195,000 icyo gihe ariko ukwezi kwashyiraga uhembwa 1,000,000 hafi miliyoni cyangwa anarenga miliyoni irenga mu mishinga y'amaterase ibyo gukora ibintu byo gukora imishinga yo ku y'amazi yo gukora ibiki n'ibintu byinshi yakoraga ku buryo wabonaga nta mwanya dufite wakatubwira ati mwe gukena ni ukubera guta umwanya muri mu bintu bidashobotse murava kwigisha ba mwarimu mugataha mukajya mu kabari watashye ukajya kwandika umushinga nturabura amafaranga watashye ukajya gukora ahangaha nturabura amafaranga arabikora ku buryo rwose byadufashije nabwa rero noneho mwarimu navugana nge na Mbanda Mbanda nagiye kwiga nyuma yaho njya mu Bubiligi muri 2004 na kane Mbanda buri gihe buri kwezi yarampamagaraga icyo gihe hari ibibazo bikomeye kuko abantu b'abasore nkanjye n'abandi wajyaga i Burayi akenshi yakunda kugumayo urabiza benshi bagiye bagumayo njya kugenda arampamagara arambwira none ugiye kwiga dore niweho munyarwanda wari muri generali hano ugiye mu Bubiligi ubu koko uzagaruka akabwira rwose ufite promo ngenda agiye kandi nzagaruka sawa buri kwezi akampamagara akambaza niba ngifite gahunda yo kugaruka akampamagara se nzagaruka ku buryo n'umunsi ndibuka n'umunsi ndangiza nshaka gutaha umunyari ishyaka yohereje twahuye ku kibuga yanyoheje imodoka yo kwishyura ndaza nyuma nani Maria ndibuka ko Mbanda ari mu bantu bamfashije gukora ubukwe agira inama ambwira uko bigenda ambwira ibintu byinshi yabwira ibintu byinshi ampa imodoka zo muri Izaye agira gute hari utuntu twinshi yafashaga kandi sinjye gusaba bikorera kuko nzi ko n'abagenzi banjye yarabafashaga benshi yashaka cyane cyane ko abasore abantu b'abana twari duhari batoya dukura kuko harimo abasaza bari kwa bivuza abo basaza bari bahari ubona ukomeje kuba kubitaho bonyine twe twakwisuzugura ntitunakure ngo tube bakuru icyo gihe rero yatugiraga inama buri gihe aduhamagara ndibuka yangize director academic icyo gihe mpakazi ko kuyobora abandi barimu nari ndi muto ndabitinya njya mu biro bye nabwira none aka kazi mpaye ko mbona bigoye nkunda kwa n'abasaza ahangaha bafite n'amashuri ashobora kuba ruta yanjye bizagenda bitarambira toya ati ibyo byo kwitinya niyo bituma mudatera imbere niba ukunda gukora nk'uko mbibona uzabishobora noneho naramubwira rero mbabarire nubona bigiye kunanira nyabuneka ntuzatube banyirukana uzampamagara umbwire ngo nakwirukunda gukuyeho ntabwo nzajya arambira toya ati ntabwo ariko bigenda ati uzajyuza nugira ikibazo uze hano umbwire dukomeze dukora akazi twarabikoze kandi bigenda neza nta kibazo mfitera n'uyu munsi Mbanda yakundaga kudukoresha inama z'umuryango ndabyibuka hari abantu benshi batari bazi ibyari byo twabanaga aho ngaho akatugira inama ukuntu gukorera igihugu kugikunda
ukora ibyiza ari cyo kintu cya mbere gishobora gutuma tuva mu bibazo twari twarasanze aho ngaho kandi byafashije abantu benshi hariya kuko cyari gice kirimo ibibazo byihariye byaradufashije abantu benshi cyane bari bari hariya byadufashije bituma dukura nibindi ndetse na nyuma yaho yakundaga kumpamagara njyewe ambaza uko famiye imeze madamu wanjye yaramuzi abana wanjye bose yarabazi uretse wavutse nyuma abandi bose arabazi n'amazina n'imyaka buri gihe yampamagaraga ambaza bimeze bite cy'ibyose yanyitanga mu office comment tu vas isawa bimeze neza buri gihe ni bwa mbere njya kwiyamamaza nako nagiye kuba muri njyanama y'akarere nabwo naramuhamagaye ndamubwira ibintu ko binteye ubwoba arambwira ati aturi kubyo nakubwiye tukiri busogura byuka neza ati ni kimwe n'ibyo byose bisanzwe genda wowe genda wemamaze kandi bazagutora kandi baguhakazanye ugakore uri seriye birangire ubuzima bukomeze birakomeza nyuma rero haje kuba ikintu kiza gitangaza naje nyuma muzehe wanjye nanjye yaratashye mu myaka yashize twajya kuganira tuvugana kuri Mbanda tuvugana ukuntu yabaye ari directeur mwiza tuvugana ibintu twakoranye n'ibiki ntabwo yagikorera icyo gihe muri Zayeni nibuka neza yari mutse urambwira ati ariko Mbanda umbanda uvuga yitwa irindi nde ndavuga yitwa Kalisa ese atuzamumbarize niba yarize kumusanga okay ndabimubaza ndamubaza ndamubwira nyuma ndamubaza ndavuga Kalisa bambwiye ko wabaze kumusanze gendi umuvandimwe hano yavuze anko yavugiye ahangaha arambwira ati ibyo tunarahize ati twariganye niko muzehe yambwiye ati twariganye ati yitwaga Kalisa Jean Pierre nibyo nibyo yes niko yambwiye icyo gihe ubwo icyo gihe nagize byose emotion ndabyibuka njya kumureba ndamubimubaza arambwira ati nibyo ese none wiswe Mbanda ute hari ubwo yambwira intu ukuntu yagiye muri Congo ambwira bya authenticité muri Congo nijoro bwitwa mbwa Jean Pierre ibiki n'ibiki byose nuko y'amateka ngo avugiye ahangaha kuva icyo gihe noneho ari muzehe baramenyana noneho tuba abantu bari close cyane ku buryo ntavuga Kalisa rero Mbanda yari umubyeyi kuri benshi ntabwo arimwe gusa yari umubyeyi ku bantu benshi pe n'igihugu kuko nubwo abantu twakoranye muri Zaye ni benshi abantu twabaye muri kaminuza y'Ubutare ni benshi na nyuma yaho abantu twagiye duhurira mu buzima busanzwe ni benshi kandi hose aho yanyuze Kalisa atubereye umubyeyi atubera intangarugero atubera inshuti atubera umujyanama mu buryo bunyuranye ntacyo twavuga kindi uretse gusaba Imana yo mu ijuru ngo imutuze aheza aruhukire mu mahoro twizera ko natwe turangiza urugendo turimo tuzabonana murakoze.